gusaba kujya muhuriza ahantu ntago rero byashoboka namubwira uti ntago ibyo bintu bishoboka mu dini ya Islam ahubwo wenda ntago ajya gushaka idini ya Islam ajya gushaka Gaga mbwira uti Gaga ari gaturika mu dini rya Islam ariko Gaga ntago ari idini Gaga afite uburenganzira ariko nihaturuka nyine ntacyo reka nugupfusha nyine uvuga uti nta kundi ariko kuvuga ngo twasezeranwa n'undi muntu utari mu mizima ntago hazigaga kuri ubintu ntabwo no kwikunda iki wahindura idini navuyeho turacyari kuri kamera ikaze nanone wowe ukurikiye TBT Rwanda. Iki ni igice cya kabiri cy'ikiganiro dukomeje kugirana n'umutwitsi wacu mama Cyangwe. Nge ni KKM twamuhaye ntago nzi niba hari undi mama Cyangwe uri hariya hanze niba hari ibyo ngibyo anywa amazi no buriya tangawizi igiye bimufashamo neza tangawizi kandi nyinshi ndikarata ubundi nagiza ubikinda birashira. Turacyari kumwe rero na Juliet Mutamba ndetse na Gaga Gael Mutambo. Noneho ubu tugiye kuvuga kuki ako swambaza kre je hano nditeguye ku ruhande rwanje umuntu nka n'amayide bitayari oya nuko nabona ngamwitonze cyane oya nditonze ntibisanzwe uri ready ako kucyana utaziko nitonze cya yewe abantu mudukurikiye mutubwire kwihangana kwitonda kwa Mutamba ku kigero kingana gute. Ndebesho kamera ndebesho kamera babwire ikintu tugiye kuvugaho. Rero ubu ngubu twari twabanje kuganira na Gael ku bijyanye nuko umwana w'umukobwa kuba yagendana n'agakingirizo ese bifatwa gute muri societe nyarwanda. Ntago aricyo tugiye kugarukaho. Ubu ngubu tugiye kujya noneho turasa naho twibanda mu idini imyemerere tubive imuzi tubije umuzingo. Ahangaha iraza kuba ari debate. Yes. Yambwiye ngo nimvuge uburyo uri kweta veninga ntararangiza nibyo biri kunshaka. Rero uyu mwanya iraza kuba ari debate aho uraza kumva uruhande rwa Mutamba wumve n'uruhande rwa Gaga. Ese birashoboka ko ukundanye n'umusore mudahuje idini wamuhindurira? Iyo niyo debate tugiye gukora. Uraza kumva niba Mutamba byemeza cyangwa bihakana. Reka dutangirane. Birashoboka ko ubu ngubu uri umwisira kazi birashoboka ko ushobora gukundana n'umuhungu w'umukatolike mukaba mwanagira kugeza kuri level yuko mukora ubukwe akagusaba ko va muri Islam ukajya muri katolike wabyemera? kuvuganye ntago nabyemera. Kubera iki? Impamvu ntabyemera ni kubera ko mu dini ryacu ry'abamizima ntago byemewe guhindura idini kubera umuntu runaka nyine. Ni ukuvuga ngo kubera umukunzi nyine ntago byemewe. Ni ukuvuga we yahindura cyangwa se mukabyirira we ahindurire we yava mu bukatolika akaba mu mizirima aho kugira njyewe mve mu bumizirima mbe umukatolika. Mu dini ntago byemewe nyine. Ni idini rya Islam. Ni idini rya Islam ntago byemewe. Gaga wemera urukundo? Ndakwemera. None se urukundo ni iki mu by'ukuri? Urukundo njyana bavuga ngo n'uburindagire bw'ubwonko. Nta kibazo tugume kuri ga n'uburindagire bw'ubwonko. Abantu babiri barindagiye bagabuza kurindagira kwabo bakarindagirana. None se yego Gaga tuvugisha ukuri mu kiganiro cy'ambere tugiye ko ufite kompa sorry fiance mumbabarire kuba nari mumaniye glade ariko mu by'ukuri mufite fiance. Tuvuge fiance wawe aba yari undi ari mu yindi dini atari umusirimu ayeda n'umukatolike n'umurokore bisanzwe urukundo mukunda oh my god ntabwo wakemera guhindura ngo nyine mubane kandi umukunda by'ukuri? Ntago nabyemera ahubwo ubwo wenda twabyihorera nyine. Simukundana? Ntidukundane we atemeye guhindura. None se kucyumva ko yaguhindura wowe n'umuhindurira? Niko ihame y'idini yacu avuga nyine. None se uyoborwa n'idini kurusha uko uyoborwa n'urukundo n'umutima wawe? Njye ngendera ku dini kubera ko navutse ndi umumizima, famiye yanjye yose ari abamizima. Ni ukuvuga ngo ni ibintu nakuriyemo nyine no mu rugo barabidutozaga ntuzahindura idini kubera umugabo ahubwo wenda we azaguhindurire abe
ni amahame y'idini ya none se ubu gaga amahame yose y'idini ya kisilamu yakurikiza ntago nyakurikiza yose ariko ayo ngayo yo nayakurikiza ntago nahindura idini kubera umugabo rwose reka turaza kukugarukaho ntabwo biba byoroshye. Reka tujye kuri Juliet. Wowe birashoboka ko ushobora gukundana uri umuprotestant, right? Ushobora gukundana icyo ndakikoza bwa kabiri ubundi wahindurira umugabo wawe idini. Jewe ku bwanjye ntago ndi imbata y'idini na rimwe. Ndi umukristo ndasenga nemera Imana n'abantu bayo ariko ntabwo idini rye ryangira imbata ntabwo nawe nakwikundiye mbone duhuza mu mico no mu myifatire ngushime buri kintu cyose mbona ujyanye n'ibyo nshaka hanyuma ngo kubera idini se njye numva umuntu idini rya mbere rye nemera n'urukundo mbere na mbere niba nkunda mugenzi wanjye nawe akaba nkunda ngenda senga pe ariko ntabwo ushobora gutwarwa n'imihango nk'iyo ngiyo gipagani njye nakwikundiye gipagani of course nase kamubwire kre ni gute ushobora kumbwira ngo abana barikundaniye urumva twarahuye duhura ahantu mbere yuko umenya by'amadini yawe nakunze wowe iby'idini byaje nyuma cyekora twarahujwe n'idini twarahuriye mu musigiti cyangwa twarahuye ibyo wenda nshobora kubyibazaho cyane ariko magingo yagiyewe nagukunze ko nkunda ariko nshuti yanjye oya nese reka nguhe nk'urugero uri umuprotestant ugize gutyo ukundanye n'umugabo w'umuyehova umugabo arakubwiye ati kama mbaya njye sinshaka kuva mu bayehova urampindurira uvuye muri protestant reka mbwire kre wenda nitujya kwibanda ku madini cyane tutajya umuntu uza gukometsa umuntu wese afite uburenganzira bw'imyemerere yego ngiye ku bwanjye hari amatorero ntasengeramo sibyo ariko nabwo bitavuga ngo ntabwo nabana nawe asengera muri iryo torero twabana bashaka ko dusezerana simbizi cyangwa tunasezerane tukibanira ubundi ukajya gusenga ibyawe nanjye nkajya gusenga aho nsanzwe nsengera cyangwa tukajya dusengera mu rugo oya nakomeza nkajya gusenga nawe ukajya gusenga mukajya gusengera mu rugo ariko gihe ikintu narimo gushyigikiraho gaga kuvuga ngo amahame y'idini nahise gaga ko tuzi yuko nta ntuzo nta muzima unywa akantu ukabukama kuki wumva ko kwica iryo tegeko nta kintu bitwaye ukinywera ibyo ni ibisanzwe ushobora kuzireka kuko mu dini tugira ukuntu iyo wanyweye inzoga cyangwa se wakoze ibindi bintu nyine binyuranyije n'amategeko wongera hagashira nk'iminsi 40 ugafata wuzu nyine ukongera nyine ukaba mushya kugira ngo ubashe gusenga ibyo byurumva ni ibintu bisanzwe nshobora kunywa inzoga wenda ngahita mvuga uti ndihanye ntabwo nzongera kuzenga ariko kuva mu dini ntabwo ikintu nari nkubwiye ntabwo ari kurivamo completely mugasezerana ahandi mukaba mwasezerana muri katolike ku cyumweru ntabwo byavamo ntabwo byashoboka aya ntabwo byashoboka ntabwo ugira urukundo ndarigira ariko ibyo ngibyo ntabwo byashoboka none se gute idini ryanjye ritabyemera haka idini ryawe na famiye wese gatoya washaka umugabo wanyu udashaka wamwikundira nako kundi nyine ushaka gukunda umuhungu ushaka gukunda nka cameraman wamugeza muri famille shaka ubwiza kuri mujyanye muri famille mama kambwira ati uyu muntu ndabona wapi rwose ubwo twahita tubireka leta mbwira tubwo nyine tubyihorere nukuri pe none se nkubeshye none se uko mama atazakubakira none se mama wawe uri kwitira ariko burya umubyeyi areba kure akenshi ababyeyi bashaka gutya gute none se wamureka kubera izihe mpamvu nicyo kibazo njyewe mfite akubwiye gusa ngo mureke wahita umureka cyangwa ati kubera ikima ariko fata umuntu ukunda ntabwo ushaka ibintu bya fata fiance wawe fata fiance ati umva rero gaga ntawe nshaka wamureka kubera izihe mpamvu zatuma uvuga ngo ndamwanze ubundi mpamvu nyamukuru zatuma mvuga ngo ndamwanze kereka mujyanye mu rugo nkavuga ko ari umuntu ari umukatolike umwanjye akambwira ati umuntu w'umukatolike ko numva bitari kuvamo oya ndavuga bisanzwe ntabwo ibyo nari nshatse kugira ngo mama atamukunze agakene se wenda agakene ntabwo bizi neza ko yagakunda oya ashobora no kuba adakeneye ariko akaba atoje standard z'ubukira mama washaka
akatuye umuntu wapi ahantu nakubaha umubyeyi wanjye ni ku bijyanye n'ibyo nabyo by'amadini, ariko ari umuntu nyine namukunze ntabwo ibyo nabigendera. njye nakubajije ariko mama wakubwiye ari ushobora kuba atoya no gutamukunze njye ndamushaka. None niba ushobora kuba wakanga umuntu kubera nako utari ku muntu mama we yabikubwiye ari umubyeyi wawe, kuki idini noneho wanamenye ukuze ko biri kose mbere y'idini haza umubyeyi wawe, kubera icyo wava mu idini niba mama hari ibintu yakubwira ntubikora, kuki idini ryo rishobora kuvuga ngo rigwite mu muzabana akaramata? none se kariyo mahame y'idini yacu ni nako nyine no muri famiye nakuze bimeze nyine. Nta muntu nyine, nta mukobwa nyine wenda wo muri famiye yigeze akundana n'umuntu ngo w'umukatolike ngo amuhindurire idini. Umukatolike ahubwo yarahinduraga akamumiza cyangwa se cyangwa ngo uzize ukuntu byumva nk'uko uvuga ngo ni amahame y'idini, ni nk'uko winywera ku kantu kandi byemewe. akenshi sinda kubona witangiye kandi ntibyemewe, kuki ibyo ngibyo byica kabuta erega ibyo ngibyo byo ni iyindi level, ibyo ni iyindi kesi. Ushaka umuntu ku munsi umwe wonyine ntabwo ubwo uba ukiri umusilamu gutya wenda nshobora kunywa inzoga gutya ndacyari umumizirima kuko ndi umumizirima nyine ku mutima, kuko ubu ngubu anytime nshobora kuvuga ati nejo bundi nanyweye inzoga ubu kambe nzihoreye hashira iminsi 40 mfate mba none se ugiye ukajya mu bakatolike biba byarangiye ukihana ntabwo n'abantu bagaruka bari baravuye mu idini baho bagayifatira ntabwo uyu munsi wasezerana n'umuntu ejo ukagaruka. Nta bantu se bajya bava mu idini nyuma bakaza bakagaruka ntimubakira baravuye mu idini. biba bigoranye, ariko bigorana mu iki se? biba bigoranye, nta nubwo biba binumvikana. birumva buri munsi ntabwo umuco kugira umuntu avuye muri Islam akagaruka nyuma. Wenda tuvuga akava nko muri Islam nk'uko turi kuguha urugero agashakana n'umwadeperi, sibyo? Nyuma yaho ariko akumva umwadeperi kugira akaba yagaruka muri Islam, ntabwo mushobora kumwakira cyangwa ntabwo baba wundi. biba bisaba ko aba yaratandukanye na wa wundi cyangwa se bose baze baba bameze. Ntabwo umwisilamu ashobora gushaka n'umwadeperi umwe ku cyumweru ajya gusenga bagatandaraza muri mosque. That's not fair. It's not fair. Bankurikiranye rwose mana nta kibazo mfitanye namwe, ariko rero njye nemera I believe in love. Of course nemera yuko urukundo rushobora gukoresha ibintu nako si no kugukoresha byinshi. Nemera ko urukundo ruri hejuru y'amadini twebwe tubamo. Nemera yuko wakunze umuntu byonyine izo mbaraga zatumye umukunda kugera aho wumva ko wabana nawe zirusha imbaraga idini usengeramo. None se reka ikibazo ntoroshye noneho gaga, birashoboka ko ushobora gukunda basi se birashoboka ko wakundana n'undi muntu utari umwisilamu? Ibya mariage tuberetse gukundana ni ibintu bisanzwe twakundana pe, ariko mugeze kuri level yo gushaka reka nyoroshye, hari ukuntu ibintu bisigaye byaroroshye, ushobora gushaka pasteur runaka cyangwa shehe runaka akaza muri jardin runaka akabasezeranya. Ibyo bikaba wenda utiriwe ujya kuvuga ngo ngiye gusezerana mu musigiti cyangwa hehe, ibyo byo wabyemera? nkajya muri umwisilamu wawe ako nkajya gusezerana muri indi dini. Oya mugashaka umuntu ubasezeranya mubambika imitaka bambika, ariko atari shehe nanone. Ibyo nabyo ntabwo byemewe rero. Ariko se ni ukuri n'ibyo ntabwo byemewe mugasezerana n'umuntu utari umumizero. Okay, reka mubaze gaga wakuneye n'umutipe full, sibyo? Ibintu byose umva urabona ko ari bya bindi byose wifuza ku musore, buri kantu kose akantu konyine abuze nuko adasengera iwawe. Kandi mu by'ukuri abahungu nawe barabaza kenshi bakunda ibyubahiro, sibyo? Akakubwira ati ntabwo nzijya nkubangamira mu buzima bwawe, ihangane basi unyubahe bwa rimwe dusezeranire hano nibirangira mu gitondo bwose urasubira mu musigiti ugende ujya kwisengera.
ariko kantu konyine abura aya ntago nabyemera still wamukundaga ukuri kw'Imana genda byanzuye bwa harukundagira oya naba nanamukunda cyane pe ahubwo nibyo byiza namubwiza ukuri nkamubwira uti rero reka mubwize ukuri ahubwo wowe ntacyo nushaka uze ujijishe ko wabaye mu mizima nushaka ntugasenge cyangwa ntukajye munsi y'igiti cyangwa ntugakurikiza ibiki ariko byibuze ujijishe werekane ko wabaye mu mizima none se idini byemera ko nyuma yaho mumaze gukora ubukwe ashobora gusubira mu idini rye byo birabyemera akaba mwabanye ntago ribyemera ariko ubwo urumva nyine nabikora kubw'urukundo mvuga nti ntacyo reka gupfushe nugupfusha nyine uvuga uti nta kundi ariko kuvuga ngo twasezeranwa n'undi muntu utari mu mizima ntago hazigaga kuri ubintu ntabwo rero kwikunda cyane oya ntago ari ukwikunda nyine none se ubundi baguciye mu idini uhomba iki baguciye mu idini wibana n'umugabo wawe neza ku mahoro baguciye mu idini ikintu gihombesha cyane avugaga uzi ko utari wagira urukundo wumva umuntu nyine aragutushije pe oya ndabigira urukundo sindubona se byemera ko hari umuntu ushobora gutandukana n'umuntu akaba yanakiyahura iyo level yizi ibaze noneho wowe idini gusa ariko wese umuntu mwarakundanye imyaka ingahe mugeze ku rwego from 0 to akabazo konyine mw'idini bagakwakwa nawe byo kwirengagiza tuvugize aya ntago ari ukwirengagiza nyine ni ukuvuga ngo tuba twarakundanye ariko yasanze ndi muri rya dini nawe ariko ntabwo agiye kuyigukuramo ni ukugusaba kujya muhuriza ahantu ntabwo rero byashoboka namubwira uti ntabwo ibyo bintu bishoboka mu dini ya Islam ahubwo wenda ntabwo agiye gushaka idini ya Islam agiye gushaka gaga mbwira uti gaga ariko aturuka mu dini rya Islam ariko gaga ntabwo ari idini gaga afite uburenganzira ariko ntihaturuka nyine haturuka mu biki gaga idini ryakubyaye oya niho nuruka kandi na famille yanjye nituruka ntabwo narenga none se wemera ko umuntu yagiye gushaka agenda ku mutima we iyo ugiye guhitamo uzabana nawe nta kindi kintu ureba cyo uwo muntu wamuhawe n'idini irumvikana wenda aribo bagushakiye uwo muntu yego ari pase y'idini ari nka pase reka nkubwire wemera ko iyo umuntu agiye gushaka agiye gukora ubukwe wigira amahitamo y'umuntu muzabana ari umutima wawe utarebeye ku bindi bintu ibyo ari byo byose urabyemera ndabyemera ariko idini ryacu ntago ribyemera ntago ryemera ko nisigaga umuntu uzagushaka azabashatse idini cyangwa azabashatse gaga azaba ashatse gaga ariko w'umumizilma ubuzima bukwerekeje ahantu hatari mosike n'imwe tuvuge wenda birashoboka ukajya mu gihugu hari ahantu udashaka kubona wabigenza uti ntabwo wakibamo ntakibamo ariko ubwo wenda najya nsengera bitemewe no gusengera mu rugo cyane ngo najya nsengera mu mutima none se niba hari kesi yabaho ko usengera mu mutima cyangwa ugasengera mu rugo kuki utakurikiza umutimanama wawe ukibana n'umukunzi bashaka bakaguca n'ubundi mu rugo uba ufite agasambi uzasenga uba ufite ibishoboka byose kereka kujya muri mosike gusa kuki wumva yuko abantu bakuyobora cyangwa idini byakuyobora mu myanzuro yawe yose cyane cyane y'ubuzima bwawe burambye ntabwo ari ukuvuga ngo idini kunyobora nyine mba nagerageje gukurikiza amategeko y'idini kubera ko navutse ndi umuzima nk'uko nabikubwiye na famiye yanjye yose n'abamizima none se kubera iki nahindura idini kubera umuhungu ntabwo uhindura idini kubera umuhungu uhindura idini kubera urukundo rwawe idini ryacu rero nta nubwo ryemera ibyo bintu byo kwiyorobeka nusigaga reka mubaze ari urukundo na famiye ari umugabo wawe na famiye yawe ntimumbeshye uwo umuntu aba akunda cyane ni iki ni famiye ngewe of course ntusirambwa ngo nakunda umugabo wanjye kurusha uko nkunda mama wanjye none se umugabo wawe none ko usiga mama ukajya gushaka umugabo aha ngaha birumvikana nyine birumvikana iki ubuzima bumeze ariko n'ubundi bumeze gute se niko kuvuga ngo ugukunze kurusha iki kuko na mama wawe yaragukunze kuki udakunda mama we kukurusha sura umwana wawe mukunda cyane wana ubwo uryo munsi w'ubukwe mwatahana na mama umva nkubwire reka nkubwire gaga wenda si ufite umwana urukundo ukunda mama wawe n'ugukunda umwana wawe urirengeje n'uruhu abuze amahitamo umwana wanjye ndamukunda kurusha mama none se nyine nibyo nkubwiye umugabo nawe iyo umushatse abajya kuba famiye sibyo mama mugiye kubyara rero umugabo umukunda kurusha mama wawe nawe agukunda cyane kurusha nyina kuko ubu ngubu ntabwo yakurutisha mama we urumva
rero nawe igihe kizagera ukunda umugabo wawe n'umwana wawe kurusha mama none se kubera iki umva ko ukunda gutyo umuntu ukunda gutyo uburyo ku buzima bwawe mugiye kurema umuryango mushyashya kuki idini ryamukubuza urumva harimo no kubaha idini nk'uko nakomeje mbigaruka buri suzuguye kuba umuntu amarangamutima yawe yakwerekeje ku muntu mudahuje idini ntabwo bisobanuye ko usuzuguye idini oya bisuzuguye kubera ko uri kwirengagiza amategeko nkana ubibona sibyo ukajya guhindura idini hejuru y'umuntu reka ntabwo uhinduye idini hejuru y'umuhungu kuki utarimo guhereza agaciro amarangamutima yawe ndi guha agaciro idini nsengeramo kurusha ayo marangamutima shuwa none ukunda idini kurusha uko wayikunda nicyo ushaka ntago nkunda idini kurusha uko nikunda gusa nanone nubaha idini nsengeramo kurusha uko wayikunda ni ukuvuga ngo wakisakirifiya ibyishimo byawe by'ubuzima bwawe bwose kubera idini kuri be titira ndayibonye mbese wakitagamo igitambo kubera idini kuri kabisa nasemera ko idini yamere mu mutima w'umuntu ni mu mutima w'umuntu ariko nanone kamubwiza ukuri ntabwo nshobora guhindura idini cyangwa se ngo nsezerane n'umugabo ngo mu rusengero wenda tuvuge mu kiliziya ngo umunsi umwe ngo kugira ngo nyine ngo mpindure idini ngo umunsi umwe ngo kugira ngo tubane ubwo ni ukuvuga ngo gagagahere yakitangamo igitambo akemera guhara ibyishimo bye by'ubuzima bwe bwose kubera idini cyane rwose ntabwo nahindura idini hejuru y'umugabo ukarinda nyine urabizi ko umuntu ushobora kuvuga ati jyewe uyu mutipe kuba ntarabanye nawe nta n'undi mugabo nzigera nshaka mu buzima bwanjye ukemera nyine ukamera gutyo ukavuga uti urukundo namukunze nta wundi muntu abona ndukunda bikanga mu mutima bikanga ukemera nyine kuba utarashatse kubera idini cyane rwose atemeye guhindura ngo avuga ati ndaje harimo selfishness oya ntabwo ari selfishness ahubwo kuki wumva se ko yaguhindura wowe utahindura kuki tuva ko ibintu ari magirirane ibintu ni magirirane ariko reka nkubwize ukuri idini ryacu ntabwo ibyo bintu ribyemera idini ryacu ariko niryo wagiye gushaka genda kubaza nka gaga nawe mubaza nk'idini gaga ariko gaga Gael yakubwiye ko atahindura idini we agree to disagree nako mwemeranyije njye ku giti cyanjye nubwo ntavuze uko mbyumva idini iryo ari ryo ryose pfa kuba wemera Imana njye pfa kuba nagukunze pfa kuba wemera Imana handi nanone oya ndi kuvuga hari umuntu ndi kwibaza umuntu uba utemera Imana nta muvandimwe dufite hano mu Rwanda nta na YouTube exactly agecha no kuri ntuza biranshira haje rero njye pfa kuba wemera Imana aho wagusengera hose mba numva nta birenze nta kisha kirimo cyane ko binemewe ko nshobora kuba naguhindurira cyangwa nkashaka ubundi niba wenda abo ba Yehova cyangwa icyari idini runaka ryambangamiye tugashaka ubundi buryo dukoramo mariage yacu bitabangamiye umuntu n'umwe njyewe nuko byumva cyako atari kwigiza nkana hari amadini agira imihango utamenya iyo wenda sinabyemera kuvuga ngo hari ibindi mihango bagiye kunkoreraho ariko bisanzwe andi matorero asanzwe rwose nagukunze izo mbogamizi nazo nagira bashaka idini ryahaguruka ababyeyi bakwangiza kubisa igitwe bakabyanga bivuze iki none umunsi umwe erega babyanga ndetse twajya dukorera abantu bose bagiye bakunda ugira ngo wagize ibintu tubayemo abantu bagiye bemera n'ibi ababyeyi nawe bakwangiye umuntu wapi mwakomezanye banyangiye kubana n'umuntu banyangira gute like nyine umwe umusanye nk'ibyo twabwiraga Gael bakambwira ati wabyita hariya waraswase none se ubo bajya gushakana nari mpari kubyo babwira nyine nuko babasubiza basubiza ibyikize hari ibiganiro byinshi nagirana namwe rwose namukunze nja kubibereka ntabwo nje kubabwira ngo rero nimubwiye niba ibyo cyangwa atari byo rego ubundi bitagana na nuso wagiye ukora presentation yagiye ukora nibwo wagiye babwira ati mandebere uyu muntu se byavamo afite uburenganzira bwo ati none bitavamo njye nagukunze idini umubyeyi never
mana ntabwo aba agiye kubana n'abo bantu bose aba agiye kubana nanjye niba ajya mbona duhuje birahagije kugira ngo dufate umwanzuro tumara bibaye byiza badushyigikiye ariko mu gihe batadushyigikiye baba bazadushyigikirana n'ikindi gihe cyangwa bakabireka ni uko nguko biba bimeze ngira ngo ibintu biba byumvikanye yari Gaga Gael that was part 2 mwibutsa ko afite indirimbo nshyashya ni Slay indirimbo yitwa Slay urayisanga ku Umutoni Gaga right kuri YouTube channel yitwa Umutoni Gaga urakora subscribe kuri YouTube ye ubaye natwe utaraturemera ukande kuri subscribe byacu ukande n'akandi kantu bibagiwe notification agasuzuguro kageze hari umubyeyi watubwiye sosomye comment ngo ngiye ngo in case mutarampamagara kandi nta nimero yaduhaye turamuhamagara gute nta nimero yaduhaye ngo sinteze kubasuzugura turaguhamagara gute nta nimero yatugira turaguhamagara cyangwa ushaka duhamagare mu izina tukuvugemo hano gutaha mudusuzugure nimero zanditse aho hasi bahita muzibona rero mwakoze kubana natwe Gael wakoze cyane mwakoze cyane namwe kunyakira nishimye ako tuvugisha ukuri nyine ko yagizaga mwana iki wahindura idini navuye turacyari kuri kamera ciao